Ni inkuru ibabaje, ni inkuru iteye agahinda, ni inkuru abantu benshi bari gukomeza kuvugaho, ariko abakunzi ba Rocky muri rusange agahinda kabishe. Bamwe bari kuvuga bati: "Biraza kurangira bite?" Umusobanuzi wa filime akaba n'umukozi wa documentaire cyangwa se ukorera kuri YouTube, channel ye irasibwe mu kanya gatoya, imaze gusibwa kubwo kwica amategeko ya YouTube. Ni ukuvuga ngo aka kanya uramutse ugiye gusearchinga Rocky Entertainment, channel yacagaho amakuru agiye atandukanye yibanda ku bya politike, muri kano kanya irasibwe. Abantu bakomeje kuvuga bati: "Ese niki cyaba cyabiteye? Ese Rocky bimeze bite?" Amakuru ya Rocky, akibona iyi message yabyakiriye ate, dore ko yari channel imaze gukura cyane? Byagenze bite? Ubundi byatangiye bite? Ubundi amakuru agezweho kuri iyi nkuru ni ayahe? Mu minsi mike rero nibwo hari hashize amezi atari menshi ahawe igikombe cyangwa se igihembo cy'umuntu wagize miliyoni ku rubuga rwa YouTube, ariko muri kano kanya byose bibaye ubusa kubera ko ibintu bibaye birababaje cyane. Ukibaza uti: "Byagenze bite?" Rero uyu Rocky yazize ibintu bigiye bitandukanye, aribyo ngiye kukubwira. Ubundi mu busanzwe yari ari gukora ibiganiro bigiye bitandukanye bijyanye na M23, uburyo agace kitwa Uvira kamaze kuvamo ingabo za M23, n'uburyo avuga ibintu bya politiki, murabizi, avuga kuri ba Tshisekedi, avuga ku bintu bisanzwe nyine asanzwe akoraho. Ariko nk'uko mubizi, ubushize hari habaye ikindi cyago ubwo channel ye bari bayimye icyo bita monetize, cyangwa se bari bayidemonetije. Kuyidemonetiza bishatse kuvuga ko yakoraga ariko adahembwa. Ibyo byari nk'uburyo bwa mbere, arangije arabikemura ubwo yajyaga muri Amerika, bamwe bakavuga ko aribyo yagiyemo. Kuri iyi nshuro rero ibyo ngibyo byari nka warning, cyangwa se byari kuvuga ngo tuguhaye gasopo, niwongera tuzahita dusiba channel. Ubundi ukuntu YouTube isanzwe ikora, nubwo ntarigiye kubitindamo ariko ngiye kubikubwiraho gakeya, YouTube uburyo ikora, iyo bamaze kuguhereza iyo demonetization cyangwa se batari kukwemera guhembwa, ntabwo nyine iyo bongeye, iyo ujuriye bakabyemera, ntabwo uba wemerewe guhita ukora ako kanya cyangwa se ngo wongere usubiremo ya makosa wakoze. Ubwo rero Rocky nibyo byamubayeho. We yahise agaruka, arangije yahise agaruka nyine icyo gihe, arangije akimara kongera kugaruka ku murongo ahita yongera arakora, noneho asubira ikosa ryo gukora ibyo yakoraga mbere. Ubwo mbere yakoraga ibintu bijyanye na M23, murabizi, bwa mbere iyi ntambara ya hariya muri Kivu igitangira, murabizi ko bagifata za Goma aribwo basibye channel ye bwa mbere. Kuri iyi nshuro rero kuba yabisubiyemo, YouTube ihita ibireba ikavuga uti: "Uyu muntu ari kunyuranya n'amategeko, ubundi ntabwo ariko byagakwiye kugenda." Rocky ese ameze ate muri kano kanya akibona iyi nkuru? Ubundi iyi channel ya Rocky Kimomo yari channel imaze gukura cyane pe. Buriya uzarebe no kugira ngo channel igire abasubscribers wenda bagera nko ku 10,000 ubwabyo ni imbaraga zikomeye cyane. Ariko noneho ibaza umuntu wari umaze kugira miliyoni n'ibihumbi hafi 600. Ngaho ibaze nawe imbaraga biba byaramutwaye akibona iyi message imubwira uti: "Channel yawe turayisibye bidasubirwaho kubera kwica amategeko ya YouTube." Urumva wowe ari wowe byagenda bite ahantu wakuraga amafaranga? Ubundi Rocky ni nijoro nijoro nagerageje kujya kuri channel ye, yasohoye ikiganiro, ariko ngiye kukubwira ibintu ntahagazeho neza, ariko birashoboka cyane ko iyi channel ya Rocky yari yinjiriwe. Byagenze bite? Abantu babizi baraza kutubwira muri comment. Ku munsi w'ejo nibwo nagiye kuri iyi channel, nahise mbikeka kubera ko nageze kuri YouTube channel nsanga hari ibintu biri live. Noneho biri live mbona biri mu rurimi rw'Icyongereza. Mbonye biri mu rurimi rw'Icyongereza rero ndavuga nti: "Se Rocky bigenze bite?" Biri live ari ntuza ya streaminze. Ndibaza nti: "Ko nzi ko YouTube aya mategeko itayemera?" Yari yagiye ari live, yari igiye kuba kuri website ntari kwibuka ngewe, ntabwo nari ndi kubikurikirana cyane kuko ni politike. Noneho mbibonye ndavuga nti: "Se Rocky ibi bintu azi ko bitemewe?" Ni uburyo yari yagiye asa nkaho ari kurikodinga biri live, website yari igiye gucaho, niba ari ni inama y'ibiki, ntabwo nabikuruye neza, nari ndi kwihuta. Ibyo ngibyo rero mpise mbyibuka aka kanya ndi kurikodinga, aka kanya mpise mbyibuka, ngiye kukubwira ibindi ariko nabyo mpise mbyibuka, mpita mvuga nti: "Ariko koko wa mugani." Ririya kosa rirakomeye cyane kubera ko hariya iyo uri gustreaminga ibintu by'abandi, biragaragara kuri YouTube, bakamenya ko uri gucishaho ibintu bitari ibyawe, barangiza nyine channel yawe bagahita bayisiba cyangwa se bakaguha ibindi bihano. Ariko noneho kuri iyi nshuro byanashoboka ko wenda channel ye yari ifite ibindi bibazo, noneho hakiyongeraho icyo kibazo. Njyewe ibyo bintu nkubwiye ndi gukeka kubera ko ku munsi w'ejo byo narabibonye channel ye iri gucaho ibintu. Ndatekereza bayibye kubera ko ngiye bagiye banyiba channel rimwe na rimwe nkavuga nti bimeze bite? Iyo bakwibye channel nyine, abantu bo hanze batangira gushyiraho ibintu byo hanze, nibwo nanjye nahise mbitekereza. Ariko rero turamutse tumenya amakuru ko bamwibye channel, baraza kumwiba channel agahita yongera akayigarurira, akaba yahise yongera gukora ibyo, nibyo byaba byateye gusibwa kw'iyi channel, kubera ko YouTube ukuntu imeze, iyo channel yawe bamaze kuyiba, warangiza ukayigarura nyine, iyo umaze kuyigarura bahita bakurangiza. Iyo wongeye guhita ukora ako kanya, bisaba gutegereza igihe kingana n'icyumweru niba ntibeshye, igihe kingana n'iminsi 7. Iyo minsi 7 yarangira nibwo uba wemerewe kongera gukora. Ni ukuvuga ngo hano biramutse ariko byagenze, cyaba ari ikibazo gikomeye cyane kubera ko channel bahita bayisiba, kandi kugira ngo uyigarure biba bigoye cyane. Ibyo bintu ngewe byambayeho inshuro nyinshi, urumva rero ndabizi cyane niba aribyo byabaye, kubera ko uyu Rocky mu bushize ku bintu bya M23 murabizi ko bamuregaga kuba ari gukora nyine biriya biganiro, ariko nawe ikosa yakoraga nuko yakoreshaga amavideo y'abandi nyine tu, kandi bijyanye n'intambara, ibintu bitari byiza habe na gato. Ariko yari yaramenye uwo mutwe, ntiyari gusubira ikosa. Rero kuba yakora kuri M23 ndumva atari n'ikibazo cya danger, ahubwo ikibazo channel ye yaba yibwe maze bakaba nyine bayibye, maze yayigarura, yahita akora ikiganiro, kuko nta biba byemewe guhita ukora, channel bagahita bayijyana. Wasanga ariko byagenze, ngewe niko mbikeka. Ariko ni amarira menshi ku bantu bakurikiraga amakuru ava kuri Rocky Entertainment. Ni ahantu habaga politike ihagije pe, kubera ko ni ahantu haba amakuru yose umuntu wese yakenera mu bijyanye na politiki, isaha ku isaha, isegonda ku isegonda. Wabonaga video z'urudaca zihora zicicikana, ubona notification bavuga bati Rocky Entertainment ashyizeho ikiganiro, Uvira bimeze bite, M23 bimeze bite, mu Burundi bimeze bite, Tanzania bimeze bite, n'ibindi byinshi bitandukanye twakoraga kuri Rocky Entertainment. Ni agahinda kenshi, ariko reka dutegereze turebe niba abatekinisiye ba Rocky Entertainment bashobora kugarura iyi channel, maze tugasubira ku murongo, tugakomeza kubona amakuru. Ariko nabwo biramutse ari ubundi buryo buhari bwo kuvuga ngo wenda arafungura indi channel, turi hano kugira ngo tumusupportinge, kandi kugera aho twageze kuri miliyoni na hafi na 600 by'aba subscribers, ntabwo twapfuye, turacyahari. Niyo mpamvu rero naramuka atwitabaje turahari kugira ngo tumutabare, maze dufatanye duteze imbere u Rwanda, ndetse duhore turi na updated, kubera ko Rocky ni umukozi cyane. Reka ngushimire wowe twabonye muri iki kiganiro. Njye mwari kumwe ni njye bita Ibel, uguhishurira ibyahishwe hano kuri Mega TV Rwanda. Nyabuneka ntiwibagirwe gukora subscribe, like, share na comment kugira ngo ubutaha tujye tubana neza gatanu kuri gatanu. Reka nkubwire ngo amahoro y'Imana akomeze abane nawe, nawe ubutaha.